hari umugabo cyangwa umeri yabingabanye ndarafite umuhijya kitwa nyarwombe rwambaye imana yarafite na nyina kitwa nyina ryangombe ry'uko nyarwo ryangombe ryabingabanye ndabwira umuhijya nyarwombe ati mbe nyarwombe ari wehe ataguruka tuyagwiga mu ishyamba ryarengamiganyiro na rosa n'icimaka n'imbono ngo nambike mamuri umugera ku birenge arahura arahutiye nyarwombe ari umuhigi wa ryangombe ryababinga ashumukuye imbwa za ryangombe ryami gashumukuye bakosha abadani nyamubikana umuranzi uruguma n'uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere ashumukuye nyirarutongo rutoto rutamarisi mborero nyarwombe rumuhigi wa ryangombe ngo amara kuzishumukura nyiraryangombe abwira umuhungu wa ryangombe ati mbe ryangombe mwana wanjye atuhagurusa ujya guhiga mu ishyamba ryarengamiganyira inkingi mu nzu zitaye abasha ryangombe atuhagurusa ujya guhiga mu ishyamba ryarengamiganyira amabere yanjye yikora nonsa ryangombe ati nzibira umuhigo w'uyu munsi maze ngera mu bahanuzi ryangombe nuko ryangombe ryabingabanye ndanga kumva umuhanano wa nyina nyiraryangombe arakataje abwira umuhigo nyarwombe aratisha umukuru abakosha abatanye nyamubikana umuranzi uruguma n'uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere nyarwombe rumuhigi wa ryangombe aragenda ashumukura imbwa za ryangombe amaze kuzishumukura nyiraryangombe bw'inkonjo ry'abakonjo ati genda umishyire amayomba y'imbwa za ryangombe ati ryangombe nabura amayomba y'imbwa ze ntajya guhiga mu ishyamba ryarengamiganyiro inkonjo ry'abakonjo arahurira arawuterero agize amayomba y'imbwa za ryangombe aragiye akanira mu giseke amaze kuyakanira mu giseke aragenda atereka ivure nyarwombe rumuhigi wa ryangombe ryabingabanye ndanga ajye kuyareba yarahe bamaze kuyabura ati mbe ryangombe we yemwe ati nabuze amayomba y'imbwa zawe ryangombe ryangombe ryabingabwiye nyarwombe arati rero nyarwombe ri genda ubaze iriya nkonjo nyabakonjo nuko inkonjo nyarwombe ari umuhigi wa ryangombe arahura arahutera abaza inkonjo nyabakonjo ati ndangira amayomba y'imbwa za ryangombe inkonjo nyabakonjo abwira nyarwombe arati ni nyakurangira uzampa iki nyarwombe ari wehe nyarwombe rwambaye imana ati mbwira icyo wifuza nzakikubonera nyakugira imana mu rwanda inkonjo nyabakonjo ati icyo nifuza ni umutsima w'urawuzi ikigo cyanjye n'amata amacunda yuzuye inkongoro maze nkawusomera nyarwombe ati mama yambaye imbwa zanjye ijya guhiga mu ishyamba ryarengamiganyiro nimba guhiga nzabikubonera nuko inkonjo nyabakonjo abwira nyarwombe ari umuhigi wa ryangombe ati genda uhagarare inyuma y'igikari arakataza nyarwombe ari umuhigi wa ryangombe ryababinga ahagarare inyuma y'igikari amaze inkonjo nyabakonjo yikakivura amayomba y'imbwa akanurura mu giseke atwaye bomba ahereza nyarwombe ari inyuma y'igikari rero
yarwamba rumuhejo ryango mamaze kuyashikira mazara kataza hagarara gukarubanda araje yaza maze kwageza ryango berya bingabanyunda bayamwumvishe arabyuka afata icumu numuheta mazara hurora hutera ngo ajya kugera mu bikingi by'amaremba sanganye na nyina ryango mbe yahamutanze Achenyera umwe kwari achenye nyina ryangomba utambika mu bikingi by'amaremba abwira umuhungu we ryangomba ati mbe ryangombe mwana wonje ati nakubyaye umwe nguzamara gahinda mwana wonje ati dera none urampimyura kanteye ryangombe ayi Kwatabi kumuje umwe kwa mu bikingi by'amarembo agira ryangombe nyina wa ryangombe abwira umuhungu wa ryangombe turemenye nturenganga wa ryangombe ati dore nyina ntarengwa ryangombe nuko ryangombe yabingabanye undi umuhungu wa nyina ryangombe maze arahurora hutera subira inyuma mu rugo asimbuka inkicya rugura arayirenga yigwa inyuma amaze kwigwa inyuma nyina aramubwata urenze ururenze ryangombe Atayi wewe yemwe Ati nyanga kubwirwa ni mukirwa urubanza ryangombe Ati mwana wanza kumvira se na nyina yumvira injari ryangombe Ati dore kujya kujya kwiga mu ishyamba ryarengamiganyira nakubujije ryangombe Ati naroza uvumbura urukwavu rutagira ishyira ku murizo ryangombe Ati naroza uvumbura impangwa y'impenebere ryangombe Ati naroza umukobwa yashya kimenebere wigize ingunge mu ishyamba ryangombe Ati naroza imbogo y'ihembe rimwe yigize ingunge ku mugina mu ishyamba ryarengamiganyiro ryangombe Ati mbe ryangombe we yemwe Iyo nsibiri umuhigo w'uyu munsi Nuko ryangombe ryabingabanye undi ari igihararumba arangarakataza aragenda ajya kwiga mu ishyamba ryarwengamiganyira ngakumva umuhanano wa nyina Amaze kugera ku karubanda rero Asanze umuhigo nyarwambara aramubwira ati mbe ryangombe Ubwo twateye ukorere n'umugore nta nyamaswa tuzana ryangombe Nuko ryangombe ryabingabanye undi areba umuhigi we n'abaje ashaka kumutera icumu nyarwambara aramuhunga Mama we yemwe Barakataza amaze kugera mu ishyamba ryarengamiganyira nuko ryangombe ryabingabanye undi abwira umuhigi wa nyarwambara ati Atambika abakosha badahanye nyamubika n'umuranzi uruguma n'uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere Atambika nyirarutongo rutota rutamara isimbo Abika nyirarutongo rutota rutamara isimbo na nyina muzi arazamuka n'amaze zihige ndebe Arazambika nyarwambara umuhigi wa ryangombe ryabinga mwene nyundo Nuko arakabukira ngo amara gukabukira ikora hasi bakosha badanye bwa ryangombe Ibyutsa urukwavu rutagishyira ku murizo nyarwambara umuhigi wa ryangombe Agiye kurutera icuma agiye kurutera impira yifungira mu biganza Abwiye shebuja ryangombe ryababinga ati mbe ryangombe wehe
ati buririya mukuru atindanira ihera ryangombe ati dore urukwavu rutagishyira kumurizo nyira ryangombe yararutubwiye urukwavu rumaze kubacika baratambuka baragenda ngo amagera kugera agati mu ishyamba rya rurengamiganyiro arakabukiranya rwamba rikoze hase ikoze hase uruciye munsi ntamenye ikiruri imbere ibyukije amangwa y'impenebere nyarwamba aragiye kwitera icuma rifungira mu biganza atonture baryangombe we yemwe imaze irabacika ngo imare kubacika barakataza bigira hirya mu ishyamba rya rurengamiganyiro ryangombe abona umwotsi urahemema mu ishyamba rya rurengamiganyiro abwiye umugaragu wa nyarwamba ati jya kunzanira igishirira hariyo arahutera umuhigi wa ryangombe ryabinga igishira kizana gishyikiriza ryangombe ryabinga mwene nyundo nuko ryangombe ngo amare kugishyikira bwiye umuhigi wa nyarwamba ati mbe nyarwamba ari aturiye umugabo utuye muri iriya shyamba kubwiye yuko ari uwo mu buhe bwatse nyarwamba ati nta mugabo masanze amasanze umugore nyayishya kimene beretse umwana imbebe wigize ingunge mu ishyamba ati kandi umenya rumwe nyira ryangombe yatubwiye mbe ryangombe ati uje tugataha shenge nuko ryangombe ryabinga abanyundo yibuka umukobwa bagiye kuroha mu ishyamba w'ikinyendaro bajyaga babana nibwo abwiye umuhigi wa nyarwamba ati genda uhige uhige mu ishyamba rya rurengamiganya nuvumbura inyamaswa y'insindanya mu mpamagare ndaza arakataza nyarwamba rumuhigi wa ryangombe ryabinga mwene nyundo aragenda ishyamba rya rurengamiganyiro arongera avumbura inyamaswa y'impongo yagize impene bari amaze kuyivumbura aragarutse agana ku karubanda ati mbe ryangombe we yemwe ati uje tugatanya kugira imana mu rwondo nuko ryangombe ryabinga abanyundo aramwibara arakataza ajya kwibonanira na wa mukobwa wigize ikinyendaro mu ishyamba amaze mwiguha mu irembo ryangombe ryabinga abanyundo akubita n'amaso na wa mukobwa bamaze gukubita n'amaso baramenyana nuko ryangombe ryabinga abanyundo aramusuhuza umukobwa aramutanze aturaho neza ryangombe ryababinga nuko ryangombe ryabinga ariyoberanya ati sindi ryangombe ryababinga umukobwa turi ndese yewe wa mugabo we ryangombe ryabinga ati njyewe ndi nyabirungu bya mutabazi mushiki wa nta muco umucunnyi aramubwira turaho neza se nyabirungu bya mutabazi ryangombe ati sindi nyabirungu bya mutabazi ni njye nyabirungu bya bigaragara arongera aturaho neza se nyabirungu bya bigaragara ryangombe ati sindi nyabirungu bya bigaragara ni njye mu gasarwayi bebe aturaho neza se yewe mu gasarwayi bebe ryangombe ryabinga abanyazi sindi mu gasarwayi bebe ni njye ryangombe ryabinga mwene nyundo nuko umukobwa arasimbuka afata ryangombe mu nda aramuhobera aramuramutsa cyane aturaho neza ryangombe ryababinga ayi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 y
Ukamaza guhobera na ryangombe ryabingwa mukobwa yihina mu nzu Arajya ashira inzoga mu mukoza bwe ryangombe ryabinga abanyuna ati ngwe nuruhuke ryangombe Aratambutse ryangombe ryabingwa muteri ntebe mu cyambi mazari cararemereza Inzoga arayigotomera mu mukoza ngo amare kuyihaga maze umukobwa aragendera tekera itabari hereza ryangombe ryababinga Amaze kumutekerera gatabi Uwo mwanya imvurira ngo imare kugwa amaze ryangombe ryababinga Abwiye uwo mukobwa ati ndashaka kwiruhukira njye ryangombe ryabinga mwene nyundo Nuko umukobwa yigaba ku gitanda umuburanda arawurambura ngo amare kurambura ati ngwino uruhuke ryangombe Ngombe ryabinga abanye ngo amare kugera ku gitanda koza ubwabaye Umuhijyanya rwambara mu ishyamba ryarangamiganyira arimo kurihiho Arajagaza ku karubanda ati mbe ryangombe mbe ryangombe ryababinga Ati dore nongeye kuvumbura inyamaswa ryangombe nk'impenebere nyina ryangombe yatubwiraga Mushikiwa na mchumutu nyerafumba seri yango mbe ya minga wanyundara mungu ya timberi yango Yosi nyama sikuru munga mungu ya mori yango mbe Nukori yango mbe igara meku jitanda hama wabgira wa muhiju ya nyargu ambara timbe nyargu ambari we Jendu hiju hija nubumburi nyama sikuwa isi inda nyambo mumama gare dozo Ati jendu hiju hija nufumbuli nyama sikuwa insi inda nyamu mama gare ndozo Arakataza nyarguwa mbaru mhiju wa ryangombe ryabinga mwene nyundo Arajenda akabukira mu ishyamba rya rurengamiganyi rikoze hose Ikoze hasi bakosha badanyi bwa ryangombe Ibwa vumbe ya mbogo ihembere mwe yigize ingunge mu ishyamba Araishumurije nyarwambara umuhiju wa ryangombe Irahingutse bakosha badanye imbazimbo imbabu iteri hebi irayijugunya cyane Yoreje ruciye munsi ntabona ikiruri ntamenye ikiruri imbere abona inzogera iri irengo Ashumuriza nyina aramuza azamakanira abona inzogera iri irengo Ashumuriza nyina rutongo rutoto rutamara isimba abona inzogera iri irengo Abonye yuko imbwa zishize maze nyarwambara umuhiju wa ryangombe arazagaze ku karubanda ati mbe ryangombe ryababinga Ati uje tugatanya kugira imana mu Rwanda Ati dore nashumiza abakosha badahamye maze mbona inzogera iri irengo Nshumiriza nyina aramuza azamakanira mbona inzogera iri irengo Shumuriza ruciye munsi ntamenye ikiruri imbere mbona inzogera iri irengo Ati mpigi zawe zashize ryangombe we yemwe Reka mwumva amagwagwa ryangombe ryabinga mwene nyundo Mushikiwa na mucumucunyi bari baryamanye ngo amare kubyumva bwira ryangombe ryababinga Ati nangwa du ryangombe Ati ngi nyamaswa ikuru umuga mu ndyamo ryangombe Nuko ryangombe ryabinga abanyunda byuka kubura fata icuma fata umuheto Arakataza ngo amare kugera mu bikingi by'amarembo umukobwa aramubwira ati dore icyo nkwisabiye ryangombe
ati nkwisabiri bya hirya abana banje kindi nkwisabiri ibwa by'abatabozi Kuryango matigeje ko mukogwe cyanzabona nzakuzanira Arakata taryango mbere yabingabanyuro ngo mare kugera mu ishyamba rya ruhangamiganya nasanga imbogo yivuze yivo bose yahindurije Aje kwitera 10 imbogo irarigaramagira umwambaro kwagota ukubisa imbogo irawugarama Igize ryango mbere ryababi imutehembe munyonga itakoma ziramukunkumuro Imaze kumwica amazi bagura muzengera na mwishyamba rya ruhangamiganyiro Imujugunya mu kivu mu ruvu muraryangwa mbengwa amare kugera hejuru mu muvu mu ruvu muro Abwiye umuvu mu ruvu murati nibwo yana yukuzavamo ibya hirya abantu kazavamo ibiribwe by'abatabazi ngaho mfata Umuvu mu ruvu murabihakana ryangombe ryababinga Aronjara nuzengwa itora simba kwironjara mutera kwihembira mu karaga cyane muzugunya hejo mu mukwari wa murinzi n'umutabo Imaze kumugeza mu murinzi n'umutabo aryango ambabwira umurinzi n'umutabo ati yewe wa murinzi we Nubona yukuzabona bya hirya abantu kazabona ibiribwa by'abatabazi wamfashenya kugira imana mu Rwanda Umurinzi n'umutabo ifata aryango mbere ryababinga Wamuhigiye nyarwamba nibwo kubisimira hasa bwira mu wabo muhigi bari kumwatiye weshawe ati mbeshawe mbeshawe nyabirungu bya mutabaze ati wajya kubika ryangombe ryababinga mwene nyundo nyabirungu bya mutabaze ati nagiraga inguru kanjye ryangombe remesi nabasha kujya kumubika Abwira nyabirungu byabigaragara ati jya kubika ryangombe ryababinga Nyabirungu byabigaragara ati nange nagiraga uburenganzira bwanjye ryangombe iyo mwese nabasha kumubika Abwira mugasarwayi be bati jya kubika ryangombe Mugasarwayi be bati nange nagiraga ishongoro ryanjye ryangombe remezi nabasha kumubika Nuko nyarwamba rakubita imiri hasa arahura arahuteragara ku karubanda tabaza bo kwa nyina ryangombe nyina wa ryangombe Ati yemwe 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 bo kwa nyina ryangombe Ati nimubwira nyina ryangombe muti ryangombe ryabinga imbogo yamutendetse mu ishyamba rya ruhangamiganyiro Nyina ryangombe ngo amare kubyumva aravuga ati bana banje Bacu mugari mu kinyarwanda ngo umwana waze kumvira se na nyina yumvira injeri Ati naramuhamya rananira yo kabura ubugingo Ubwo hari umuhungu waryangombe witwaga binago byanyira kajumba ari igihararumbu Amaze kubyumva abwira nyirakuru nyiraryangombe ati mimisha ndigo cyenda yitobi Nyirakuru nuko amuhereje isandiko cyenda binyagwa amaze kuyishyikira abwira nyarwamba ati jya kunyereka iryo shyano ry'isha ryangombe ryabinga mwene nyundo Nuko nyarwamba arahura arahutera binyagwa bya nyirakajumba ngo amare kugera mu ishyamba rya ruhangamiganyiro Ajira mishandi kwa chenda itabara itechera maza kuyitechera munkore mwatu munwatsu mwamena umuyongo Arasimbutse agize ambaba yisingira mbe ngo amare kuyisingira mbe yikubita impiri cyuma kwijosi Ayishinga icumu mu rwano ngo amare kuyishinga icumu mu rwano maze yura wa murinzi n'umutabamana intumbi yase ryangombe Amaze kubimanura rero amaze kumanura intumbi yase ryangombe ryababinga Araza girambagwa yikata igihanga amaze kuyikata aragihekesha hegesha n'intumbi yase ryangombe
Nubiasaraja, Yambisha, Bukarwanda, Wamaraku Yambish, Avenu Biasaras, Arayambisha, Wamaraku Yambisha, Yanga Chimbaba Chibambisha, Bukarwanda. Raja Wamaraku Yaramuru Gorero, Yemwe. Agwe nyirakuru nyiraryango mbati mbe nyiraryango mbe Ati mpani ntebe ya data ryango mbe Barayimereza ngo amere kwimereza amaze binyagwa amaze kwishyikira ricara rivuga rivovota Ataba tari munzi ni mumenye ninge binyagwa bya nyirakajumba nyiragacumu kabi myuna mu mbuga nibire mu ngiga y'umurama none nuburukiye mu uyu murinzi nitwa birinda nzigo ni mwene rya ngombe rya babinga mwene nyundo ayiwewe yemwe nuko binyagwa bya nyirakajumba umuhungu wa rya ngombe asura ku butware bwa saratwara Afashe intebe se yicayeho rero Baca umugani mu Kinyarwanda umwana wanze kumvira se na nyina yumvira injeri Kandi nyanga kubwirwa n'icirwa urubanzo Njye wahera ryangombe ryabingabanyundo wanze kumva muhanano